Mwiriwe neza, ndabasuhuje n'akanyamuneza kenshi cyane. Reka ntangirane n'akaririmbo kagira tuti: "Birabaye, birabaye we, birabaye, birabaye, birabaye we, birabaye." Nk'uko muri kubibona muri screen zanyu, ni Pacifique muzi nka Aga Promoter ndetse na Asifiwe muzi nka Miki bamaze gushyira umukono, niba nabyita amasezerano simbizi, ariko bamaze kurahira mu murenge nk'umugore n'umugabo. Mu minsi yashize twabonye amafoto n'amavidewo agenda acaracara ba Aga Promoter yateye ivi. Benshi mugenda mubyita prank, mwagiye mubigarukaho cyane muvuga ngo ntabwo Aga yasezerana na Miki abaye afite ubwenge rwose, ngo ntabwo bishoboka, ngo ni za prank zabo birirwamo. Havuzwe byinshi, hagiye havugwa byinshi, ariko uyu munsi amazimwe ngira ngo amaze gucika, nubwo abantu benshi bagiye babigarukaho bagira inama Aga Promoter, bamubwira ati: "Si umugore waba ugiye gushaka?" Akimara gutera ivi nagiye mbona comment nyinshi mugenda mubigarukaho cyane, muvuga ati: "Miki ntago yavamo umugore rwose bitewe n'uburyo yitwara kuri social media." Ngira ngo abenshi mwibajije kuri Miki, kuri case yari imaze iminsi bavuga ko Aga Promoter yateye inda umukobwa wiyita Nyita Uno. Ngira ngo byari bimaze iminsi bivugwa cyane, uburyo Miki yitwaye, uburyo yatukanye, yongera kugaruka kuri Regis bakundanye mbere y'uko akundana na Aga Promoter. Ngira ngo mwabonye uko yamwandaritse, uburyo yagiye amuvuga. Niho benshi bashingiye bavuga ngo wa muhungu we Aga kugiye kwiyaruriraho umuriro, ariko Miki nawe uti: "Umugabo arahenda, nzamurwanirira ikiba kibe." Ati: "Ntabwo naba ngize gutya ngo umuntu ankure ku ishyiga cyangwa nkure ku cyavu, nindangiza mbirebere gutyo mumuvuge." Ati: "Nge nzarwanirira umugabo wanjye, arahenda." Ibyo ngibyo mwagiye mubyumva, aranamurwaniririye koko. Uyu munsi amaze gushyira umukono kuri ruriya rupapuro rwo ku murenge. Gereza Pacifique imaze amategeko ategeka abashyingiranywe nta gahato ko wowe yewe Ajyaneza Pacifique maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nta nemeye nta gahato ko wowe Mukobwajana Asifiwe ubera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Ngayo nguko, uti: "Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranwe, nemeye nta gahato ko wowe Asifiwe ugomba kumbera umugore." Ariko mbonye muri comment abantu bari kugenda babigarukaho, ese niba ubyemeye nta gahato, gutandukana ntibizaba ngombwa ko biba agahato, bitewe na ya myitwarire tujya tubona y'abantu bakoresha social media hano mu Rwanda, abantu baba mu bintu by'imyidagaduro? Ngira ngo tujya tubibona twese ko bigoye ko urugo rwamara kabiri, ariko ntabwo ari byo ngewe nakifuriza Miki na Aga Promoter. Ndabifuriza kubana neza cyane, ariko nyine abantu bagashyiraho akabazo kuri Miki bitewe n'imyitwarire agenda agaragaza. Ariko buriya Aga Promoter afite ibanga, afite ibanga rwose. Ngira ngo mbibutsa neza ko mu kujya kubana na Miki, Miki yari avuye kwa Regis. Miki yakundanaga na Regis, noneho avayo ajya kwa Aga Promoter, nabwo byabaye ibibazo. Nyuma yo gutandukana, Miki yagiye yandarika Regis, ngira ngo twese twagiye tubibona, yagiye amwambika ubusa n'ibindi byose bitandukanye, byose mwagiye mubikurikirana neza gatanu gatanu ku bantu mukoresha social media. Aha naho rero bagashyiraho akabazo, avuga ati: "Aga Promoter, Aga Promoter." Ariko nyine buri wese aba afite icyo yakundiye undi, aba afite ibanga. Ibintu bigera ku rwego rwo kujya kuvuga ngo reka dukore ubukwe, tujye mu murenge, buri umwe asinyire undi ko amubereye umugore, undi amubereye umugabo, burya biba biri ku yindi level. Ni ukubitegereza tukareba, uretse ko twabifuriza nyine amahirwe masa, bazabane bahirwe. Mu minsi yashize Micky yanaciye amarenga ko atwite inda ya Aga Promoter. Ubwo yari live ya TikTok na Dumba, Dumba yabimubajijeho, ariko Micky agobekamo akantu ko kuvuga ngo ntago nabibabwira mutazandoga, bitewe n'ibyo abona nyine muri social media zacu. Murumva ko yaciye amarenga, ari nayo mpamvu wenda bishobora kuba byarabaye nk'agahato cyangwa se byarabaye ubushake bwabo kugira ngo bajye mu murenge. Aga Promoter ibi akoze ni uguca agasuzuguro, kwereka abantu ko abarenzeho, bitewe nyine n'amajwi yagiye yumva bamubwira kuri Micky. Ariko nk'umugabo aravuga ati ntabwo nagendera ku bitekerezo byanyu, ngewe mfite uko ndi gutekereza, mfite n'ibyo ndi gupanga. Ibi ngibi kuvuga ngo Micky reka mugire umugore wemewe n'amategeko ni uguca agasuzuguro, ni uguca agasuzuguro k'abantu, kuko bagiye bavuga byinshi nyine, byinshi cyane. Ngira ngo mwaranabibonye ko baravugaga ngo ese Micky kuri kwishyira hejuru gutya, agatara kugira umugore wemewe n'amategeko, igihe mwatandukanye hazacura iki? Ibyo bintu byagiye bivugwa, ariko byose nyine Aga Promoter yarabyumvaga, aravuga ngo reka nce agasuzuguro, ngukure mu gisuzuguriro cy'abantu, wowe Micky umbere umugore wemewe n'amategeko. Ese urabona Micky azubaka rugakomera? Murabona bimeze bite? Mumbwire muri comment bitewe n'uko mumuzi. Ariko twese reka tumwifurize urugo ruhire rwose, bazabyare baheke kandi babane neza. Njyewe sinifuza ko bazatandukana bitewe n'ibyagiye bivugwa. Rwose Imana izabafashe babane neza. Ahubwo icyo kwibaza, nyuma yo kujya mu murenge, Micky azemera guca bugufi, amenye nyine ko noneho yabaye umubyeyi wemewe n'amategeko, cyangwa n'ubundi azakomeza kwatsa umuriro kuri social media cyane nyine ko ari nako kazi ke? Reka tubitegereze turebe. Ngewe reka mbifurize ishya n'ihirwe mu rugo rwabo, n'ukuri bizabahire, nicyo mbifuriza. Namwe rero reka mbashimire mwebwe tuba twabanye. Ngewe nitwa Eric, narababwiye ngo mujye mukora subscribe, share na comment, tujye duhora tubana buri munsi. Kandi ndabashimira uburyo mukomeje kwitwara, ni ukuri ni iby'agaciro. Reka mbareke rero, tuzasubira. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde, bye. Neza Pacifique, umaze kumva amategeko ategeka abashyingiranywe nta gahato, ko wowe yewe Agira Pacifique, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Mukobwajana Asifiwe mbere umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Ngabo Bwahurwe Tresor, abantu b'isezerano w'amahoro Blandine. Wow. Umwe ku ruhande, undi ku ruhande, mujye imbere. Micky, Micky, wow. Umwe ku ruhande, undi ku ruhande, mujye imbere. Micky, Micky, wow. Fade away. The sun will rise again someday. Hold your dreams, don't lose your flame. You're still the one who can change the game. So breathe one step. Your story's still being written your way.